kunyumva namenye akamaro k'umukozi wo mu rugo niyo mpamvu tuvuga ngo ni umukozi wo mu rugo uriya gasasire yavugaga nawe agomba kugira umushahara ufatiza ukavuga ati umukozi wo mu rugo amafaranga make agomba kubona niba ni 50,000 kuri iyo mpamvu njyewe uwanjye wo mu rugo ntangira ku 50,000 nkazamuka yakora neza nkamwongeza kuko nzi ko avunika iyo mbabwiye ni ukuri byamenye ko uwaye 10,000 umukozi wo mu rugo sinkibikora kuko nzi ko umukozi wo mu rugo avunika cyane ndabesha sawa mbesha abantu bakora muri za resitora baravunika uza akazi kaba muri resitora baravunika cyane ariko bikarangiza bariya abakobwa bacu bakora akazi ko umusereveri akavunika yarangiza akabona udufaranga tukeye ndetse bikarangiza agiye no mu bibazo uracyumva ngira ngo ugasanga udufaranga ntabwo ushobora no kuguramo ipantaro ntushobora no kuguramo n'ayo gukunda ukayabura abasore bacu ugasanga bakajya kuvuga ngo babaye inzererezi ngo habaye iki kandi ari ibibazo leta yagumye gukemura ubu ni ushaka umushahara fatizo buri muntu wese arimo mwarimu winjira ngo asigaye asekamo ndabona mwarimu hari ariko yisabira mwarimu wa kaminuza mutubabare aba kaminuza ntabwo twabibagiwe twabanje kuri primeri njya kuri sekondari ariko ubu mwarimu wa kaminuza nawe ejo bundi mu kwa cyenda zamwizeje umushahara nawe hari abashuti banjye b'abadogiteri n'abaprofeseri baramwe ati gusiko njyewe maze imyaka 20 muri kaminuza ariko umusekiteri wanjye adusha umushahara kandi ni profesa uzi kwiga ukazagira lisansi ukazagira metirize ukazagira dokitora ni ibintu bivunanye cyane warangiza adiminisitirateri wawe akakurusha umushahara kubera iki ntibareza ngo 180 ari dokiteri ubu ibi bintu bigomba gucika bivamo ikibazo kiri bivamo ko abarimu bacu bajya gushaka ibiraka ahandi none ntibagire umwanya uhagije wo kwigisha abana bacu kuko ntabwo dokiteri yarimo 180 miliyoni imwe afite kugurira abana be mu mashuri meza agomba kubavuza ahantu heza ntabwo bikunda birangira ashaka ibiraka ahandi n'ahandi kugira ngo arebe ko ubuzima bwakomeza uko ashaka ibiraka ahandi n'ahandi baba ntagomba kwigisha ntababonera umwanya wo kubigisha ugasanga wa mwana agiye kaminuza avuyeyo atazi icyongereza avuyeyo atazi n'iki kubera iki wamwigisha ntabwo nawe abayeho neza muri kubyumva so abadokiteri ba profeseri bose abo barimo ba kaminuza namwe ni vuba cyane mu kwa cyenda bizaba bitangiye gutungana ntabwo dushobora kwibagirwa abaganga tubite hano umuganga akazi hano ese ko ntamubonye perezidenti w'abagore bacu atanaze yashyira aza akabasuhuza azabasuhuza rwose uyu mama nibo gariye abagore bose muri girini pati abasuhuze ababwira abaganga ngo bafite gahunda y'iyo girini pati oye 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 kamonyi oye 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 urakoze cyane nitwa Mukeshimana Atanazi nk'uko honorable abivuze kuriye abagore bishaka girini pati ku rwego rw'igihugu nkaba nkora mu nzego z'ubuvuzi mu karere ka Kicukiro ishyaka ryacu riteganiriza abaganga ko mu mezi nk'abiri atatu ari imbere tuzongererwa umushahara urakoze cyane perezidante tuzatora he tuzatora nde kugira ngo muganga umushahara we nawe uzamuke aba infirimiyeri bariya bose bakora kwa muganga ariko uzi kujya kuri santire do sante umuganga wawe wibuke ko muganga nawe ari umubyeyi ari aho yabuze uko atwara abana ku ishuri yabuze ibiryo bihakiro by'abana biwe kandi nawe agomba kuvura uramugeraho ugasanga adaseka kubera ko ushinzwe kuyishima ntubone serivisi nziza kuko nawe ntabwo abayo erega umuntu atanga iki murimo yatanga icyo cyiza nawe ntacyo afite kuduha ubuvuzi bwiza ni uko nawe agomba kubaho neza si abaganga murayishyiwe mu kwezi kwa cyenda gahunda ni ya yindi muzazamura umushahara ubwo gahunda iracyakomeje ngo narindi kubabwira yuko ibyo byose tubikora tuzaza ikibazo cy'ubushomeri ubushomeri burakabije mu rubyiruko tugomba gushyiraho inganda ntoya muri buri murenge uri mu rwanda imirenge ni 416 buri
murenge ufite ikintu uzwiho numvaga perezida w'urubyiruko atubwira ngo hano mujya mucukura amabuye y'agaciro ariko bambwiye ngo senateri numva atuye hano ntabwo aratuye yakoreye amabuye y'agaciro amabuye y'agaciro ari ayo amabuye y'agaciro niyo mwe ukora tugomba kuyatunganya kugira ngo abanze nabyaza umusaruro azabagirira akamaro cyane ariko n'urwo ruganda ruzahana akazi abandi bantu ari abize n'abatize niba tugiye muri murenge bakaba bazwiho kuba bahinga ibitoki n'abazakora uruganda rutunganya ibivuye mu bitoki n'ahandi ni uko nukuru twumva ko izo nganda zibonetse mu gihe cy'umwaka mu gihugu cyose tuzaba tubonye akazi gashasha kageze ku 500,000 twayibaze buriya abahanga mwabone gashuki n'abahanga cyane bafite ibintu bize byinshi njye ntabwo nabyize ibyo bize nabize ibindi ariko muri ibyo by'imibare n'abahanga cyane barayibaze basaba twabona 500,000 bishasha by'akazi ni ukuvuga ngo iki kibazo cy'ubushomeri tuba dutangiye kugikubita hasi ni ho heza ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'imibare bwavuze ko ubushomeri mu rubyiruko burenze 25% ubu bugeze kuri 25% ni ubushakashatsi mu mwaka ushize muri kubyumva ni ukuvuga ngo ikibazo kirakomeye njye nshobora kuvuga ko bugeze kuri 30% so ibyo byose tuzabikemura noneho ibibazo by'ubushomeri tugenda tubigabanya dushyizeho umushahara fatizo tugabanya n'imisoro kuko imisoro yabaye myinshi kuri umuntu ukora aka bizinesi ahomba abantu basigaye bavuga ati mu rwanda udafite miliyoni nk'icumi kujya hejuru ntushobora gutangira akazi kandi mu bindi bihugu n'200,000 hari abakire tujya twumva hano bakize mu rwanda bakubwira ngo batangiye bacuruza ubunyobwa bacuruza iki bakagenda bakira bakazamuka ariko ubu niba ufite miliyoni urasha wishema gutyo ugasanga birarangiye imisoro inyungu iremereye ku mabanki tuzagabanya izo nyungu ziremereye ku mabanki amabanki ati inyungu iri hejuru cyane ku buryo usanga ufata akadeni gatoya ugashyira amafaranga arenze 100% niba ufashe miliyoni wakwica miliyoni ebyiri cyangwa zirenga ugasanga mu by'ukuri urimo guhomba gusa izo nyungu zizamutse cyane tuzazigabanya ntabwo dushaka ko amabanki ahomba ariko twifuza yuko akira ariko ntanyunyuze ibiti by'abaturage iyo misoro nayo tuyigabanye itandukanye ariko teveya ni umusoro wishyurwa n'umuguzi wa nyuma umusoro w'inyongeragaciro iyo teveya hari igihe igera muri kenya ubu igeze kuri 14% mu rwanda ni kuri 18% twavuga se kuki turimo tutayigabanya mu rwanda twabiganiyeho n'abahanga benshi nimwe bakatubwira ngo yangu mu rwanda ngo nitwebwe ngo turi hasi kurusha abandi bose ariko uzi bariya bahanga b'i kigali utashoboye kuhanana nabo bakurusha ubwenge ntabwo nimutubeshe ntabwo ari twebwe turi hasi kenya iri hasi kuri 14% noneho natwe reka tuve kuri 18 tugere kuri 14% igihugu ntabwo kizahomba ariko umuturage asigana amafaranga nk'umufuka ibiciro ku isoko bigabanuka kuko ibiciro birazamutse cyane ugasanga ibintu biraheze kubera imisoro myinshi amafaranga batuvamo ajya muri leta tuzamushaka ko leta ikena aho leta yemeye kugabanya imisoro abantu bazasora neza kandi basore ari benshi cyane iyo gahunda irahagije ariko bababwiye ko nikimara nzara ubu byose ntabyo wakora utariye wabikoze utariye rwose niyo uri perezida wa repubulika ugomba kurya niko bimeze kuko turi muntu twaremye ko turi ikiremwa muntu yewe n'ibitari ikiremwa muntu n'ibikoko birarya murabyumva ngira ngo gahunda irakomeye tufite amakuru afatika ko abanyarwanda benshi bashobora kubona ifunguro inshuro eshatu ku munsi benshi bajya rimwe ku munsi abakozi bitangaza bakajya kabiri ku munsi hari abandi banywa igikoma bakakirarira hari abandi bakubitira abana kuryama babuze icyo babahereza aya makuru tuyafite afatika twavuga ngo nimugira icyizere green party mukagira icyizere frank habineza buri munyarwanda wese azihaza mu biribwa niyo heza ku buryo buri munyarwanda wese azashobora kubona amafunguro atatu ku munsi indyo yuzuye tuzashyira imbaraga nyinshi cyane ingengo y'imari y'igihugu uko imeze uko ari ko kose tuzangera ku buryo ingengo y'imari ijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi iba ariyo iri hejuru kurusha ibindi byose
Turikumvikana? Eh, ibere yo hejuru kurusha ibindi byose. Noneho kuburyo kuko abanyarwanda 90% bakora akazi k'ubuhinzi n'ubworozi. Niko uko ngwacu buhagaze. Niba ari kubakora nitubize icongere ngembo y'imari tukabishamo imbaraga nyinshi cyane. Buri ukora akazi k'ubuhinzi n'ubworozi adagize nakora ari ibijyanye n'ubuhinzi watoya uhabyaza umusaruro twaza twihaze mu ngo zacu nyuma yaho tuze kugaburira amasoko. So gahunda irahari yafatika nyigiyemo twamara n'umunsi ariko yo biri mu ngingo zacu za mbere. Waruzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hijya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hijya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereye yo kuko dufite abakozi hijya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi cyo waguze tukakigugereza iwawe. Ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788331317 cyangwa udusuraho dukorere imbere ya Stade Amahoro tugufashe. Andukana na babandi babesha besha ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike. Ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels. Izi nzobere zigufasha kandi kubona visa, inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi. Si bigusa ku gushaka no gutembera, kubona akazi no gukora business, byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa. Kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Neo Travels, amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe. Kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho. Aya mahirwe agenewe Abanyarwanda ntagucike, nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zahora iteka mu mitima yabo. Ikaze kandi ku bashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya. Abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabov France zibakorera byose kugeza mubonye vize. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabov France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kirabov France, ton plus beau cadeau.